Nitwa Mutoni wa Sojoziyane. Ni umukobwa. Uyu myaka ingahe? 15. Ariga ntiyiga? Ariga. Hehe. Kuri Patrice. Hano tugusanze ni mu mudugudu wabo amateka agaragaza ko basigaye inyuma. Hawe inzozi zawe ni izihe? Njyewe bijyanye nyine n'ibyo ngibyo, njyewe uko nakuze nabonye nakuze nyine mbona mu rugo iwacu batifashije nyine basa nk'aho basigaye inyuma. None ubu nkabona baraba mu nzu mbi zitameze nk'iz'abandi, nkabona imibereho yabo itandukanye n'iy'abandi. Urugero nka kuno imvura igwa kubera inzu mbi zanashaje, ukajya kumva uryamye ukumva aho uryamye harava, wenda ukanyagirwa ukabasha kuba wabyuka kugira ngo ukomeze kugira kuba nyine kuba wagira ukaryama neza ukajya gusasa n'ahandi cyangwa ukanicara bugacya. Ese ufite imyaka ingahe? 15. 15? Wiga mu kangahe? Mu wa gatatu. Kuba inzu y'iwanyu iva hari umunsi byageze kugiraho ingaruka, wenda nk'imyenda ikaba yatoha cyangwa nk'amakaye akaba yatoha bikakubuza kujya kwiga? Byagenze bite? Nyine twari turyamye aho nyine aho imyenda yanjye nyibika, hari imvura iragwa irava nyine iratoha, mu gitondo mbura uko njya ku ishuri ndongera ndayifura njya y'ikigoroba. Hari wenda ingaruka bijya bigira mu myigire yawe ukaba watsindwa bitewe n'uko wenda uba mu muryango w'abasigaje inyuma n'amateka? Njyewe ikibazo nkunda kugira kenshi na kenshi, nagiraga akenshi na kenshi navuga nko ku ishuri kubera imibereho mibi, nava ku ishuri nkasanga ntago batete nkihangana nkasubirayo naza nanone. Byararangiye nyine, ariko nyine ntago birarangira neza. Imbere ubu ngubu byarahindutseho gakeya kuko nageze muri sogonderi, kuko turya ku ishuri ariko nyine ikigoroba byaba nta kintu gihari ukihangana ukarindira ibyo ku ishuri. Ku ishuri se ntimwishyura ayo mafunguro muhafatira? Baratwishyurira ku murenge. Ubona ari iyihe mibereho y'umwana w'umukobwa uri mu muryango nk'uyu nguyu, wenda ufatwa ko wasigajwe inyuma n'amateka, hari ingaruka bimugiraho wenda muri sosiyete abantu bakamuheza? Oya, ibyo ngibyo byararangiye. Byajyaga bibaho gute? Wenda mwaba muri nko kwiga bakazana bya bintu by'amoko ngo we nguri umutwa ngo nago navugana nawe, wenda ushaka nko kumubaza ikibazo cyakunaniye akavuga ngo ntago yakubwira. Mu ishuri uriga ukabona amanota y'imbere se? Nyine ndagerageza ariko ntago ndi umuswa pe. Ufite inzozi zo kuba iki? Njye nshaka kuzaba umupolisi. N'ubu umupolisi urumva ari nk'ikihe kintu kikuri ku mutima uzahita ukemura? Nyine nzakura ababyeyi banjye mu mukene kandi nanjye niteze imbere. Kuki wahisemo kuba umupolisi? Kuki ari byonyine wahisemo? Ko hari imyuga myinshi, hari igisirikare, hari ubuganga, hari gutwara indege, hari ubwarimu, kuki wahisemo umupolisi? Nuko ari byo mbona bizaneza imbere kandi nanashobora nkabikora neza. Kubikora neza ubwo ni gute? Ni ibiki wumva uzakora neza? Ni iki kizabigufashamo? Iki kizabimfashamo nyine njyewe mba numva ukuntu najya mbigenza, ntago nakirinda nyine ibintu bya ruswa n'ibintu byo kugira. Buriya hari igihe abapolisi bagira bahabwa ruswa
ariko nyine byemba numva biramutse bibaye byo ntajya nyemera cyangwa ngo nyakire. Reka tugaruke ku mibereho yanyu. Hano hantu muri ni mu mudugudu wubatswe kera, umudugudu wubatswe mu 1982. Amazu yaho nkamwe muyabamo mubona ameza ate? Arashaje cyane. Bitubwire mu buryo burambuye, arashaje. Niki kigaragaza ko ashaje? Nyine urabona amazu igihe kinini cyane, na mama wanjye aramuruta ari amazu, urumva? Ariko nyine njyewe mbona zishaje cyane, hari aho biri gusenyuka, wenda urugero bikaba imvura yanagwa bikaba byasenyuka bikagwa nko ku mwana bigasanga agize ikibazo. Nyine amategura yarashaje, amadirishya aramenaguritse, ntago nyine ameze neza, arashaje cyane. Mu rugo ababyeyi hari amafaranga runaka bakorera nko ku munsi cyangwa binjiza? Nta mafaranga nyine, iyo umuntu agize Imana akabona icyo kurya nyine arashima, akarya akaryama, wenda ejo ukazategereza yuko hari icyo wazabona. Kurya n'itombora? Ntombora ni ufite imyaka 15. Mu myaka 15 ufite wigeze ubwirirwa cyangwa ngo uburare? Narabwiriwe. Ariko ntabwo ugeze uburara? Narabwiriwe. Nyine n'ikigoroba naba mvuye nko ku ishuri byigize kuba rimwe. Gute? Nyine ababyeyi banjye nta kintu bari babonye. Cyagenze bite icyo gihe? Urabona twebwe mu buzima bwacu tuba mama wanjye arabumba, ni umubumbyi. Rero ibyo yabumbye iyo bitaguzwe nyine arapowato agatuza akategereza ejo bikagorwa. Muri abana bangahe mu rugo? Turi abana bane. Mufite papa? Ako nyine aducitse vuba. Yaratabarutse. Umwana w'umukobwa uri mu muryango utifashije, ugeze mu gihe cy'ubwangavu, ujya mu mihango, kotexe azibona ate? Duduhe ubuzima ubayemo mu rugo iwanyu, mu buzima bw'abantu batishoboye. Nyine wenda hari igihe umuntu wenda iyo umaje kugera nk'icyo kigero, iyo umaje kugera muri urwo rugero, mama wawe araguteganyiriza nyine, nawe urabyumva, akaba yakugurira nyine n'ibyo bikoresha cyangwa se yaba atanabibonye ukifashisha udutambaro wenda ugategereza. Muri ino minsi hari ikibazo cy'uko abana b'abakobwa barimo gutwara inda ari benshi. Buri mwaka abana barenga 18 batwara inda. Mu mpamvu zitekerezwa zituma abana b'abakobwa batwara inda harimo kubahura n'ibishuko, bagahura n'abagabo cyangwa abasore bafite amafaranga, bakabafatirana bakafatisha utuntu dutoya, bikarangira babateye inda. Nkamwe muri mu buzima bugoye, ibyo bintu bicika mute? Ese mujya muhura nabyo? Nyine pe umuntu ashobora nko kugenda agahura n'umuhungu akamubaza ati ese witwa nde, ukamusubiza nawe ukamubwira ati ese nawe witwa nde, nyine mukibwirana, noneho mwarangiza akabigusaba nyine kuba mwaryamana. Ariko nyine iyo wowe usanze wirinda kandi utaba ufite n'igitekerezo cyo kubikora, urabireka nyine ukamubwira ati ahubwo wowe genda, ukanamujyana n'umusazi agakomeza nawe ukikomereza kugira ngo ubashe kwirinda. Ni ibiki bakunda kubashukisha? Wenda amafaranga, akakubwira ati reka turyamane ndagungurira telefone, ati reka turyamane, tindagutiza telefone ujye kuri Facebook, nyine cyangwa se ati reka turyamane ndagukoreye iki n'iki kandi cyiza, ugati ndakugurira umwenda mwiza, inkweto nziza, nyine bigatuma iyo ufite irari yabyo bigatuma mwaryamana akagutera inda.
watubwiye ko ubuzima ubayemo ari ubuzima bugoye iwanyi irava mama wawe nta kazi gakomeye afite ibyo bintu ubicika ute hari abantu bajya bagushuka wowe kunshuka byo ntibyabura ariko nyine njyewe ndirinda tu abantu bakunze kugushuka ni abagabo ni abahungu ni abantu bameze bate ni abahungu wenda nabo tugeze mu kigero kimwe yandusha nk'imyaka nk'ibiri cyangwa itatu bagushuka gute mu we buryo wenda urugero aba urugero urabona yuko umuntu abageze mu kigero ubundi gukundwa no gukunda adolesa ubundi uri umwadolesa wenda ukaba wigana n'umuhungu umugakundana mwamara gukundana akakubwira nyine ngo muryamane ngo umwereke yuko ngo umukunda urumva wowe nyine waba umukunda ukaba wabikora cyangwa waba wenda umukunda nyine ushaka kwirinda ukaba wabireka none se ubundi koko kuryamana hagati y'umuhungu n'umukobwa byerekana cyangwa binashimangira urukundo nyine abahungu bashuka abakobwa babwira yuko baba bashaka ko abagaragariza yuko umukunda ariko nyine iyo uri umuhungu mwiza uragira gukundana ntago ariko guhita ntago ari kuryamana nyine gukundana uba wakunze umuntu ntago wamukunze ngo muryamane none se ubwo nkawe baje kukureba ubigenza ute kugira ngo ushimangire ko umuntu umukunda aho kugira ngo muryamane ubigenze ute oya ndamureka akagenda kandi wapi ni nka bangaye bamaze kugenda ubibwira umwe wenyine yari yaje gute twara urugero nyine twariganaga n'umunyeshuri mugenzi wanjye nyine arabimbwira ndamubwira ati wapi ntabwo byakunda ndamumva nahise mubwira ati reka reka ntiribaho ubwo utekereza utyo ntabwo najya mvugana nawe kugeza ubu ufite imyaka 15 nta muhungu uragushaka ngo muryamane n'umukunzi wawe waramuhakaniye bivuze ngo uracyari isugi kandi ubikomeyeho ikomeye ku busugi bwawe nuko nyine nuko byazamfasha mu gihe nzakora nanjye ngashaka umugabo aho si nkuvugiye ibitari byo uri yose koko ndibyo isugi Vugu sekas. Na gontek. Gewendi, sudim bikomeyeho. Kuki bikomeyeho? Nuko nyina ribye. Hara abakobwa bari mpigero cy'imyaka nk'iyawe cyangwa abakuruta umuntu abaza ngo se ngo cyari isugi. Kuba ati mbisugi se iwacu watu bararuga iyo mitekerezo yivuga ko iki nk'umwana w'umukobwa wa ugize iki cyo kumva se kuba uri isugi ntago biba bivuze yuko iwanyu wabaroga cyangwa se kuba wenda utari yo ntago biba bivuze yuko nyine iwanyu muroga ese iyo umukobwa umubajije ngo uri isugi akavuga ati ndi isugi si wacu bararuga abashaka kuvuga iki abashaka nyine kuvuga ko ntago ari isugi muri make hari ikintu wavuze ngo ubusugi bwawe kubukomeraho ngo buzagufasha mu gihe kizaza ni iki bizagufasha urugero iyo ushatse umugabo bituma mugira urugo rwiza mukubaka nimukajye mucana inyuma bikaba byabasenyera ibyo ninde wabikubwiye ninde wabikubwiye nabajyaga banganiriza bubatse none se ubu nta bagabo baca inyuma abagore babo kandi barabashatse ari amasugi biterwa n'abaribo ese n'ubundi wari unabikomojeho hari n'ikibazo cy'uko mu miryango za gatanya ziyongereye n'ibintu byo gucana inyuma bigenda bizamuka abo muganira cyangwa nkawe ku giti cyawe ubona iki gituma byiyongera byiyongera ni uko abo tuganira
hari benshi na benshi baba bafite abagabo babiri cyangwa n'abagabo ubwabo bafite abagore batari beza kubera ingeso mbi zabo nyine. Umugabo mubi aba ameze ati, ni iki kiranga umugabo mubi? Umugabo mubi aba aca umugore wiwe inyuma akajya muri ba bandi bicuruzi, hanyuma umugore nawe bitewe n'imibereho bitewe n'imibereho yabo nk'ubusinzi akajya nko kunywa inzoga agahura n'umugabo akamugurira inzoga bigahita bituma ajya kuryama n'uwo mugabo. Uri umukobwa w'imyaka 15 bigaragara ko wirinze muri iyo myaka yatambutse, niki cyabigufashije mu buryo usenga cyangwa ayo mahame atuma uvuga ngo nzirinda ubusambanyi, sinzemera ko hari umuhungu nshuka, ayo myitwarire n'ayo mahame ubikura hehe? Mbikura he? Niki kibigufashamo? Njyewe nkunda gusenga nyine, nkasenga bikamfasha nkagira nyine bigatuma nirinda wenda. Hari ababyeyi batinya kuganiriza abana babo ku buzima bw'imyororokere, wewe ubuzima bw'imyororokere urabisobanukiwe? Ndabisobanukiwe, mama wanjye nakuza nganiriza cyane. Yakuganirije kuki? Tubwire. Usobanurire n'abantu bari kutureba hano, ubigishe wenda hari n'abantu batabizi, babwire. Yansobanuraga yuko umukobwa uri mu kigero cy'umunuze nyine, umukobwa uba uri mu kigero cy'imyaka 12 abagomba nyine akaba ari umwangavu, agomba nyine aririnda kugira ngo atazaterwa inda itateganyijwe cyangwa se akaba yahura n'ibindi bibazo. Nuko aba yaragiye mu mihango akamera n'amabere. Abashobora no kubyara igihe yakoze imibonano mpuzabitsina idakingiye. Agomba kubyara. Reka tugaruke hano mu mibereho yanyu, hano mu muryango. Inzu mubamo ingana iki? Mubona muri bangahe? Ese kuyibamo mubona inzu ihagije? Nta mbogamizi ubibona? Mubitubwire mu buryo burambuye. Nk'ubu ngubu tubana turi abana bane, turi abana bane na mama wanjye wa gatanu na musaza we, kandi afite n'umugore. Musaza bafite umugore? Mubana muri iyo nzu? Nta mwana bafite? Ni ibyumba bitatu na saro. Mubanamo mute rero? Murarana mute hagati aho ngaho? Urabona twebwe abana na mama wacu. Bafite icyumba araramo. Reka bisobanuye. Twebwe abana na mama wacu turara mu cyumba kimwe, turasasa hose nyine tukaryama. Abana bane na mama wanyu? Hanyuma musaza wanyu? Musaza wa mama akaba mu cyumba cyo hepfo na saro. Ubwo ni nyokuru? Onkere wawe? Afite icyumba cye? Afite icyumba cye ariko niharara. Ariko nyine muri rusange ibintu byose turakora, akinjira mu cyumba cyacu, aya akinjira hose nyine akagenda, ntago tujya tumuheza. Josiane, urakuze nta kintu duhisha. Iyo bari mu mirimo cyangwa se bari gukora kubaka urugo, nta kintu bibabangamiraho nk'abana mu nzu imwe gutyo mwegeranye mu byumba? Biratubangamira kuko nyine urumva yuko ntago inzu ni ntoya, ntago biba ari byo. Ni ibiki bibabangamira Josiane, tubwire. Mu Kinyarwanda cyiza bita gutera akabariro, niba batuma mu Kinyarwanda bivuga bitubwire. Urugero nk'uwo musaza wa mama n'umugore we nyine baryamye bari gukora nk'imibonano mpuzabitsina, umwana akabyumva cyangwa we ukabyumva, bigatuma
wagira ikindi kibazo cyangwa bikakugiraho ingaruka. Izihe ngaruka? Bituma namwe mubitekereza mugashaka kubikora, bitubwire rero. Bituma nyine wewe wabitekereza ukaba wumva nawe wabikora. Urabona n'ubundi ukenera gukaraba, ugiye kujya ku ishuri, iyo bahari ugiye nko kwambara, ugiye kugenda, ntibikubangamira? Tubwire uko bimeze. Nyine iyo ngiye koga kubera ko twogera mu nzu, ndababwira ati ngiye koga ntagire usohoka mu cyumba. Ntihagire usohoka kubera noga mu gitondo na nimugoroba nkoga. Urumva iyo ari mu gitondo naravuga ati ntagire usohoka kubera nzinduka nyine kugira ngo njye muri etide, njye gukora etide. Ntawe ujya ugera hagasohoka se? Oya, iyo nabimubujije nyine ntago yabikora kandi azi neza ariko ndi mukobwa. Hanyuma watubwiye ko wowe n'abavandimwe bawe muryama mu cyumba kimwe na mama wawe. Nta muhungu urimo? Ni abana batoya. Bafite imyaka ingahe umuhungu urimo? Umwe afite 9, undi afite 5, n'akandi k'agakobwa gafite 3. Ubwo se iyo nzu mwogeramo ntabwo amazi ajya abamo menshi ngo bibe byateza ikibazo? Urumva n'isima, iyo umuntu yoze arakoropa amazi akasohoka nyine hanze. Bivuze ngo ano mazu kuba ashaje anava hiyongeraho n'ikibazo cyo kuba nta bwogero buhari. Ni iki musaba noneho abayobozi? Turasaba ngo ba nyine babe bagira batuvuga babuba bongere bubake, cyangwa se bitewe n'ubushobozi bakadushyiraho basi n'amabati, biraba bakabisakambura bakabikuraho. Kandi n'abandi wenda bakongera n'ibyumba kugira ngo imibereho ibe myiza. Urakoze. Abantu twakoze ubusa.